Ku itariki ya 20 Werurwe, isi ritegura kwizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe ibyishimo. Mysterious World ivuga ko hanini ibyishimo bituruka ku mibereho, umutekano, ubwisanzure, uburinganire, icyizere n'ibindi. Turabagezaho urutonde rw'ibihugu bifite abaturage bafite igipimo cy'ibyishimo kiri hejuru ugereranije n'ahandi ku isi. Turifashisha raporo ya World Happiness, Mysterious World na Forbes. Duhereye ku mwanya wa gatanu, turasanga igihugu cya Norvège, Iburayi, n'igipimo cy'ibyishimo cya 7.48. Mysterious World ivuga ko hanini ibyishimo byabo bituruka ku mibereho, izamuka ry'ubukungu, umutekano, igipimo cy'ubushomeri kiri hasi, ubwisanzure n'ibindi. Ku mwanya wa kane, turasanga igihugu cya Island, cy'Iburayi, ku gipimo cy'ibyishimo cya 7.50. Aha nabo ibyishimo byabo bizamurwa n'imibereho myiza, igipimo cy'ubushomeri kiri hasi, umutekano uhagije, serivisi z'ubuzima zagutse, icyizere cy'ubuzima kiri hejuru n'ibindi. Ku mwanya wa gatatu haraza igihugu cy'Ubusuwisi, Iburayi, n'igipimo cy'ibyishimo cya 7.56. Mu byongera ibyishimo by'abanyagihugu muri iki gihugu harimo kugira imibereho myiza, icyizere cy'ubuzima cyagutse ku myaka 83.4, umutekano uhagije, ubushomeri buri hasi n'ibindi. Ku mwanya wa kabiri haraza igihugu cya Denmark, nacyo kiri Iburayi, n'igipimo cy'ibyishimo cya 7.64. Mu byongera ibyishimo by'abanyagihugu harimo igipimo fatizo cy'umushahara cyangwa se minimum wage kiri hejuru, imibereho myiza, serivisi z'ubuzima zihendutse, igipimo cy'ubushomeri kiri hasi, umutekano uhagije n'ibindi. Tugeze ku mwanya wa mbere ku rutonde rw'ibihugu bifite abanyagihugu bishimye cyane ugereranije n'ahandi ku isi, turasanga igihugu cya Finland, kiri Burayi mu gace ka Scandinave. Iki gihugu kibarirwa igipimo cy'ibyishimo cya 7.80. Raporo ya World Happiness yerekana ko ibyishimo ahanini muri iki gihugu bituruka ku gipimo kiri hejuru cy'imibereho myiza, ubwisanzure, umutekano, ikirere cyiza no kunyurwa na gahunda za leta. Habagera kuri 80% by'abanyagihugu biyumva muri gahunda za leta. Ni mu gihe Forbes yerekana ko igihugu cyiza ku isonga mu bihugu bifite abanyagihugu batishimye ari Afghanistan iri muri Aziya.